Mbanje kugusuza kandi nkwifuriza imigisha ndetse n'amahirwe mu byukora byose. Nge nitwa Nixi Hambaga. Imana ikomeze guha umugisha kandi kurinde iguhenzagire mu byo ukora byose. Uyu munsi rero nabwo ngiye kubagezaho updates muri showbiz cyangwa se amakuru agezweho ayugenda caracara n'ugenda bivugwa angaha kuri murandasi cyangwa se kuri social media za hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose kabisa. Ibintu bimeze fresh. Nukuvuga ngo ikintu gikomeye ugomba kumenya kiri gucika ubu ngubu mu gihugu cy'u Rwanda kidasanzwe ni filimi ikomeye cyane irimo gukinwa n'abastari bano mu gihugu cy'u Rwanda arimo Kamaro Baskaitu ndetse na Rocky kirabiranya. Filimi ndakeka mwese muzabona ikabatungwa cyangwa se ikanabaryohera. Ibintu bikagenda fresh cyane bikaza neza cyane. Umuhanzi Ingabo Medard aka Medi yasohoye ifoto ye ayishyira ku rubuga rwe rwa YouTube arandika ngo exercise your faith. Bigaragara ko koko agakiza yamaze kukinjiramo yakagezemo wese nta kintu wakora ngo ukamukuremo. Bivuze ko akarimo rwose agakiza nta kindi kintu wakora ngo ubashe ukamukuramo. Ikindi kintu waza kumenya nuko umuvandimwe w'umuntu witwaye ikigarasha Benwa yashyize ukuri hanze kuko mukuru ameze umuvandimwe w'ukuntu ngo avuga leta nabi mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Kasuku cyangwa se Jessica kuri Kasuku Media TV. Ikindi kintu waza kumenya nuko Pfra yaje gutangaza ibintu yigeze gukora muri Amerika aho yakubise inki nziza eshatu umupolisi w'umuzungu. Pfra kabisa nawe agenda dukorera udukoryo twinshi cyane muramuzi ntajya yiburira ibintu biba ari fresh cyane. Ikindi kintu waza kumenya kigira kivuga ku mbuga nkoranyambaga nuko wa mugore wigeze kugaragara aho berana cyangwa se ahetse Nzovu yaje gutangaza ko Nzovu yashatse kumusambanya akamusaba ibintu ariko bikarangira atamuhaye bivuze ko yamwimye. Ubwo ni Nzovu areba nk'uwo nk'umwana cyangwa se nk'umupapa wariye ibiryo by'umwana. Ni ibintu kabisa bigiye bitanga ku mbuga nkoranyambaga zo mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'isi yose. Ni ibintu bidasanzwe. Ikindi kintu waza kumenya tunya kivugwa ni inkuru yuko mbabare gatoya ariko umuntu avugishije gatoya buryo Raidaman Afrique baje kuginisha abakobwa mu karere ka Musanze ngo bakazunguza ibibuno ubundi bakiterera hejuru abana bagakuramo imyenda ibintu byose bikaza kugenda ari munange. Namakuru ngomeza kugenda ngugezeho kabisa uvuga uti onika uri badman, onika uri babala, onika uri fresh, onika ntubaho, onika uri umuhungu wacu. Nanjye kukubwira nti humura rwose amakuru yose ushaka ndaza kuyakugezaho kandi nyaguhe fresh. Ibintu bigende neza cyane. Ikindi waza kumenya nuko disi ka Gasoji kaje kugaruka karakuze bana we kameze neza rwose. Ni ikiganiro kaje gukorana na muri ndahabirene kuri MI Empire. Ibintu byari biryoshye cyane ubona ko ari ibintu biryoheye amaso rwose wayibona ukavuga uti ahangaha ndishimye. Ibintu ni munange abantu kumva aho nyabagara bakomeje kugenda bibaza bati ese Dumba zataha ryaza zasubira muri Canada ryari akabasubiza ati sindasubira yo nimwe mwanzanye. Ndabona ko n'amagambo ari kugenda baterana n'abafana cyangwa se abantu batandukanye bambwira bati bite byawe nakavuga ati no ibintu bikaza bigenda fresh. Ibintu ari munange cyane ukumva ko kabisa ibintu biryoshye cyane. Ibintu bimeze neza ari amavuta. Nanjye amavuta rero nkaza nyakugezaho ukavuga uti ibintu biraryoshye pionika babalao cyangwa se Nixi Hambaga abatugezaho ibintu biryoshye cyane aho kazi namutangiye mu kandi kahantu. Ikindi ni ukubaza kumenya ko umukinnyi Frank de Jong ukina mu ikipe ya FC Barcelona ubungubu bimaze kumera nk'aho byemejwe ajye kujya mu ikipe ya Manchester United. FC Barcelona ikipe ya Manchester United babumvikanye. Igisigaye ni uko araza kuvugana
na Manchester United ubundi bakaza kujyayo bintu kagenda neza cyane bikaba amahoro cyane kabisa bikaza gukomera. Iki kintu mwaza kumenya nuko umwiryane wafashe indi ntera hagati ya Messi, Mbappe ndetse na Neymar. Bivuze ngo iki? Mbappe ashaka ko Neymar ava mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Messi yabwiye Mbappe aramubwira ati kugira Neymar agende aho wagenda cyangwa se twese tukajyana. Uva ngo ni ibintu bitameze neza bishaje. Byazanje umwe arashaka ko ndagenda ndashaka guma haguma kandi urabizi bose ni bihangange aravuga ijambo rikijyana n'ibintu bikomeye cyane bikaza bimeze fresh. Ikindi naza kumenya nuko imodoka yagomba guhabwa Muheto Divine we ukanye kaba rya misi rwanda 2022 yageze mu Rwanda nyuma y'igihe biteza impaka ku mbuga nkoranyambaga. Amakuru dukesha umunyamakuru Jean Tigedeo avuga ko ari imodoka mu bwoko bwa Hyundai Venue 2022 ibara ritukura ndetse iparitse mu nzu ndangamurage ya Richard Kant iherereye mu karere ka Nyarugenge. Ikindi waza kumenya ni ikintu ni ifoto cyangwa se kavideo kaje kujya hanze gasekeje aho Jojo Brise ndetse na General Benda baje kwambara utujipo kabisa n'udushati twiza cyane babyina indirimbo inana ya Chris Easy ibintu byari buryoshye rwose ukabona ko ni ibintu bisa neza kabisa bambaye akantu rwose gasa neza pe ukavuga uti ibintu ni munange. Ikindi kintu waza kumenya nuko umukinnyi igikuramo Raheem Sterling yamaze kugera i Londres ahajya gusinyira ikipe ya Chelsea ibintu bikaza kugenda neza cyane ibintu bikaba munange bikaryoha kabisa ibintu bikaba amavuta Chelsea ikamena umuti ibintu bikazaba ari munange cyane kabisa. Mubwira ngo mukomeze umere fresh ibintu bigende neza stay ahangaha mutugumane. Ako mbere yuko mbasezera ndaza kubaza ikibazo ese Monster Record yagiye Monster Record yaje gukorwamo bwa mbere no producer Fazo yaramaze iminsi akorera mu karere ka Musanze nyuma ya Fazo haza kujyaho Made Beat avuye hajyaho Nox Beat ako tubibaza ubu ngubu Nox na ko Monster Record ubu ngubu irihe ni yande bimeze bite ko twayibuze amaherezo yayo na yahe ese tutera gato muri iyo twituyibagirwe nk'izindi zose zagiye cyangwa se twibaze duti Monster Record yagiye. Sti amebol nixi hamburger mukomeze mudukurikira ngaha kuri Monster Record mane komeze kugisha kandi barinde gusaba kana subscribe share like comment hanga communicate ku fresh abari majyaruguru amajyepfurengera z'umujyi wa Kigali ba diaspora America Asia Oceania uburayi ibihugu bya Afrika nka Maroc Ghana South Africa Central Africa Tanzania Uburundi DRC Kenya Central Africa cyane avuze na Mozambique ingabo ziri mu butumwa bw'akazi bwo kubungabunga amahoro mu gihugu cya Mozambique n'abasohoje hari ya Ikabo Delegado n'inshuti zanjye kabisa Imani baho mbanje kugusuza kandi nkwifuriza imigisha ndetse n'amahirwe mu byukora byose njye nitwa Nixi Hambaga Imani ikomeze guha umugisha kandi kurinde iguhenzagire mu byo ukora byose. Uyu munsi rero nabwo ngiye kubagezaho updates muri showbiz cyangwa se amakuru agezweho ayo ugenda cara ugenda bivugwa angaha kuri murandasi cyangwa se kuri social media hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose kabisa ibintu bimeze fresh. Ni ukuvuga ngo ikintu gikomeye ugomba kumenya gihugu cy'icika ubungubu mu gihugu cy'u Rwanda kidasanzwe ni filimi ikomeye cyane irimo gukinwa n'abastari bano mu gihugu cy'u Rwanda arimo Kamaro Basketu ndetse na Rocky kirabiranya filime ndakeka mwese muzabona ikabatungwa cyangwa se ikanabaryohera ibintu bikagenda fresh cyane bikaza neza cyane. Umuhanzi Ingabo Medard aka Medi yasohoye ifoto ye ayishyira ku rubuga rwe rwa YouTube arandika ngo exercise of faith bigaragara ko